nari niwe nkubwira ngo umunwa wanjye ubuva kandi umunwa wanjye urundya ururimi ruhararundya buri munsi kereka Imana itampaye ikintu cyakoze nta kintu Imana impaye rwose mba natuje bari amafiriti barahaze ati mpamvu ubona ubabona kuriya ubona kuri ati bira bigore bisobanura igihugu cy'u Burundi cyose gituriwe kuko kigiye guhura n'iki nakaga uwiteka Imana agiye kugisura mwitonda abantu b'i Burundi ejo ndi nigeze nababwira ngo perezida arabura iminsi mikeya ntabwo azava ku butegetsi amahoro azava hapfuye babigira urwenya baranyandikiye bamwe baranuka koko baranyemeza nyuma y'iminsi icyumweru kimwe perezida nkuru nziza yahise apfa noneho abantutse batangira kunyandikira ngo ati sori ihangane twarahubutse noneho rero icyo ngiye kubabwira muraho bantu b'i Burundi murakomeye ndasuhuza abantu b'i Burundi ariko ngiye kubona mbona abantu bari guturuka mu Ruhehe abantu bari guturuka mu Runyonza abantu bari guturuka aho bita mu Gihana bose bari kuza barwanira kwinjira muri rya canda Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe. Bihe byiza mwese rero mbakire kandi mbabwire ngo amahoro y'Imana akomeze kubana namwe nishime cyane ko nongeye kuvugira kuri zino micro meze neza cyane namwe nizere ko meze neza ariko ibyo ari byo byose niba hari ibibazo ufite cyangwa hari ibitari kugenda neza mu buzima wiyongere kwibuka ko Imana ari isumba byose kandi ari yabasha kuba umuti w'isubizo ku bibazo byose ufite rero ndishimye cyane uyu munsi tujye kubana kandi tuzakomeza tunabane ni ya repa so kwizera rero reka nakire uyu muvandimwe ngire ngo abantu badukurikira bakunze kubona ibiganiro byatambutse hari ubuhamya hari ibintu byinshi cyane bitandukanye yabayemo numwe mu bantu bageze mu ijuru ariko uyu munsi akaba ari ku isi ngire ngo byo twarabiganiriyeho ushobora kongera kurikirana ibiganiro byacu kabasha kubibona Felicien reka nkwakire amakuru bimeze bite rero nishimiye kongera kubana nawe urakoze kunyakira nange nishimiye kongera kuba ku Manuro TV murakoze kongera kuntumira kugira ngo tugirane ikiganiro Imana ibaho umugisha utagabanyije yego Felicien nakuvuze Felicien abantu batakuzi cyangwa se muze Felicien undi Felicien ni muntu ki amazina yawe yombi Felicien mu buryo busanzwe nda wakwibwira abantu gute kugira ngo tuse kuganira n'abantu bagiye kubona kushura mbere baze kumenya aho tugiye kuganira donc Felicien nkuko bimbwiye ni muntu ki Felicien ndi umukozi w'Imana Felicien umuvugabutumwa Felicien n'umuhanzi Felicien akina filime nyarwanda kandi zishingiye ku ijambo ry'Imana Felicien akunda gusenga Imana kandi agakunda abantu bose ntawarobanyijeho yaba umukristu yaba umupagani yaba umudiveni yaba usengera mu itorero ryose ritandukanye apfa kuba nkeneye ndamwitaba kuko abo ngabo nibo nahamagariwe kuza kwegera koko nitwa hatunga Imana Felicien nkomoka mu ntara y'Amajyepfo ku bantu bambonye ku Manuro TV bwa mbere nturuka mu ntara y'Amajyepfo ahiswe ahahoze ari komine Mugusa ubu havuyemo imirenge itatu ni Mamba Gikonko na Musha akiyongeraho wa kane wabaye nk'igice byahoze ari komine Shyanda nayo turaturanye hanyuma abambonye bwa mbere navutse turi abana babiri b'impanga mama yaratubyaye amaze kutubyara atujugunya mu ishyamba arigendera aho hari muri 1984 uyu munsi wa none imbwa ntizaturiye za zigiye kuturya ariko umuntu aradutabara arahadukura uyu munsi wa none ndiho nshima Imana n'iki Imana nshigarije mushiki wanjye baje kumwica 1994 sigaye ndi umuntu umwe wenyine nige papa nige mama nige data wacu nige mama wacu mbese mu buzima busanzwe nta yandi mafamiliye mfite kereka uwitwa wantoraguye nabyita ngo yantoraguye ayitwa Jean Gaga Jean niwe waje kunyadapota wenda kangira umwana we ubu uyu munsi wa none niwe Imana yabaye impaye nka papa wanjye nawe ni umusaza ukuze nawe ahare ayumve musabiye umugisha mane mu mugisha rero Felicien uri ingaragu urubatse ngira ngo intoki zanjye zose ziracyari imanzi sinavuga ko nisugi ziracyari imanzi ndacyari ingaragu ntabyo uteganya
bo imana nibishoboza nzabikora kandi namwe muzabimenya tuzabimenya muzabimenya nzabahamagara mu kwe bwanje muze aba bishop zabari aba pasteli abantu benshi bagiye batandukanye ndabyizeye yego imana izamfasha yes urabizi ifertie ibintu byose n'imbere na mbere imana mbere byose ko tukomeza kino kiganiro azushira imbere y'Imana kugira ngo nibindi bizakomeza byose bize ko biri mu ruhande rwayo yes uri data wa twese uri mu ijuru uri Imana ivuga bikaba yategeka bigakomera kanya nkaka ngaka turi imbere y'ubwiza bwawe tuje hano ku Mpanuro TV kugira ngo tubwire abantu bagiye batandukanye sabarundi bonyine ndetse n'abagande bazamo n'abanyamerika bakazamo n'abantu benshi bose baremwe n'Imana bakabyumva bakabyumvira bakabasha kumva ko bagomba kwitwara Mana nukuri twaje imbere ya kugira ngo bashe guhana abantu bawe unyuze ku Mpanuro TV nyakubaha Imana ishobora byose rero nirukanye daimoni muhozi yaza kurwanya kino kiganiro uwo ndamwirukanye mu izina rya Yesu ndahamagara marayika ushinzwe kurwanya intambara bita Mikayele labe enizando erekure totaya nyakubaha Imana ishobora byose rero bana natwe kuko ukomeze kuturengera muri byose ngo hahe karibu nikaze muri iki kiganiro ngo bane natwe mbisabye neze izina ryawe gera ku gasukitu umwemi wacu amen amen w'umugisha cyane Felicien mbere ko dukomeza kuri ubwo butumwa ko ngiye umunsi nakwakiriye kugira ko hari ubutumwa Imana iguhaye ku Barundi abarundi badukurikiye n'abandi bose b'inshuti z'u Burundi tubasuhuze kandi tubifuriza amahoro y'Imana mbere ya byose ndabwo muri iminsi maze iminsi tudahura cyangwa tuganire ijambo Imana iguhaye mbere na mbere yuko tuzakuba bona ubutumwa ni rije ijambo ageza ko nadukurikiye wumva ko yenda rishobora kubabera nk'ikiraro cyo kugira ngo tubone kuva bona ubutumwa Imana gwe ku Burundi cyangwa se nibindi byo kugira ngo abantu bashe gutunganya muri iyi misi ya none ni jambo ugiye kugeza abantu bose dukurikiye si rya Barundi ni ryo cyose muri rusange abateza amatwi Impanuro TV yes nongeye kubasuhuza abantu bo ku Impanuro TV mudukurikiranye muri Burundi cyane cyane abantu b'i Burundi ndabashuhuje njuje abantu bari muri Amerika njuje abantu bari mu nkuru cyane ku isi yose igita hajya hatandukanye mbo ngiye kugendera ku ijambo riri muri Esteri ibice 4 ku murongo wa 14 nuko ngo Moridekayi yandikira Esteri amubwira ngo niwe ucecekera rwose nta kizabuza abayuda gutabarwa bakoroherwa biturutse ku bandi ngo ariko weho ngo nab'inzu ya sumwese muzarimbuka ngo haraho icyakugize umwamikazi kwari kugira ngo ugire umumaro mu gihe gisa nk'iki Yesu nashimwe n'iryo jambo rero ngiye kugenderaho mpamvu ngiye kugendera kuri iri jambo Dawidi niwe wigeze kugira kuba umuntu uciriritse Imana iza kumuzamura Dawidi Imana imaze kumuzamura aba umwami atarakwiye kuba umwami wenda tugende ku bw'abantu ariko Imana iramurera mwitegereza ibona ko ari wakwiriye kuba umwami noneho ngo akimara kugera ku ngoma yaragiye yumva ko ingoma ubwa yegezeho nta wundi gitabashwa ninde ni Dawidi agira gutya rero akora icyo bitasakira intego abagaturika barahita banyumva nimvuga asakira intego hanyuma ngo afata wiriya mwohereza ku rugamba nawe ngo afata umunsi umwe ngo ajya hejuru kuri etaje bivuga ngo na etaje zamye kuva kera nimugaseke abandi bavuga ngo ntabwo bazubaka amazu ngo ama etaje barimo bubaka nayabo ubwo sinamenye uko bizagenda ngo ajya hejuru kuri etaje ngo ajye kuri etaje ngo abona mukawuriya ngo yambaye ubusa arimo aroga aramwifuza bararyamana na muterinda ngo amaze kumuterinda Imana umugore abwira Dawidi tunone ndabigenza gute niko Dawidi gutumaho wiriya ngo naze amutumyeho ngo aramubwira ngo nukuri uri inshuti yanjye cyangwa se urabizi iyo umuntu ajya kugutega agatego arabanza akagushyagiriza yamara kugushyagiriza yaramubwira yaramushyagirira ati nukuri nge ndiwumva kukuri inshuti yanjye wajya kurari wawe mu rugo ariko ngo ntuza uri yaramusubiza ijambo rikomeye cyane aramubwira ngo ntabwo najya kuryama mu rugo rwanjye ngo size bagenzi banjye ku rugamba ngo ahubwo ngo icyo akoze warukoze yaranamushimiye aramubwira ngo warukoze aramubwira ngo warukoze we aragenda ageze mu rugo ntiyajya mu buriri ngo aryame ahubwo ngo yirarira hanze ariko ngo umugore aza kugihindukira akabwira Dawidi aramubwira ngo nyamara wiriya ntabwo twigeze turarana ate tereka nze nkwereke amwandikira urwandiko aramubwira ngo genda uruhe umuntu bayoboye ku rugamba nk'uwo twakwita koroneri cyangwa se generali arangije aramubwira ngo genda urumuhereze undi ngo arufunde ararureba ngo ararwitegereza aramubwira ngo niwe wazanye urwandiko ti niwe warwizaniye ti toke asanga handitseho ngo iki harimo ijambo ritangaje yaba ngo akigeraho ngaho mumushyiraho rukomeye
ngo aramuga ngo mumushyiraho rukomeye ngo bamwice. Okay, abamushyira nyine aho rukomeye baramwica. Imana ijya gutuma umukozi wayo yaramubwiye ngo ugende umbwire Dawidi gutya na gutya. Aragenda aranyije nawe amutega agatega ngo ko nari nzi ko ujye ugira ukuri ukaba wanga umuntu uriganye cyangwa uhemukira undi. Ati hari umukire wari ufite intama nyinshi, hakaba n'umukene wari ufite intama imwe. Ariko wa mukire yaje kugira abashyitsi atumira afata ya ntama ya wa mukene bari yaba bagira. Nka Dawidi nkawe w'umwami wabigenza uru rubanza warucute. Dawidi yikubita mu gatuza ati ndababaye cyane. Uwo muntu agomba kubihanirwa kandi akishyura niyo ntama. Tereka ntawe ndi ni wowe. Pero reka mabwire icyubahiro muri iyi si nicyo kizadukoraho. Yesu nashimwe. Impamvu mvuze aya magambo yose barundi mu nkurikirana ntabwo ndi mwe nkwepa message Imana mpaye. Niyo mpamvu ngende kuri aya magambo ya Dawidi nkagendana no ku magambo ya Esteri na Mordekayi. Aya magambo yo kuri Mordekayi arareba buri umunyarwanda wese yasengera mugenzi we uri mu gihugu cy'u Burundi. Buriya nabo tugira icyo tupfana kuko kera byiswe hagati ya 48 kugeza 67 twahoze twitwa Rwanda Burundi. Noneho rero twese twahoze turi bamwe n'ubu turacyari bamwe tujya guhuriza ururimi rumwe. Noneho rero waba uri umunyamasengesho uri mu Rwanda cyangwa uri muri Uganda n'ahandi ukabuzi ko usenga Imana nawe ndakuraretse usengere abaturanyi bacu mu gihugu cy'u Burundi. Ngiye kugezaho iyi message umwanya wawe ahubwo ukomerezeho. Marakoze cyane. Hanyuma hashize ibyumweru bitatu mpawe iyi message ariko ijoro ry'ejo noneho Imana yarinyishe. Buriya njya mbwira abantu ngo umunwa wanjye urava. Icyo nabonye sinjya nkivuga ariko icyo nabonye umunwa wanjye uhora uva witeguye umeze nk'ingunguru umeze nk'ingunguru mbese isaha ku isaha yiteguye kubikwaza amazi agahita arangiramo. Mbo rero njye ntabwo ndakabati ariko ndababwira inzozi narose mu byumweru bibiri bihise njye ubwa izi warose cyangwa n'ubutumwa ni message y'Imana yaguhaye kugeza ku Burundi. Oya ni ubutumwa bw'Imana yampaye. Ubundi Imana ijya kuguha message iramanza ikagutereka mu iyerekwa. Ngiye kuvuga iyerekwa hari mwana batarize ariko nimvuga inzozi barabyumva neza. Niyo mpamvu nabikatishije ngiye ndabicisha ahantu nshaka kugereranya kubura umuntu wese kugira ngo yumve ikiri ururimi ndi kuvuga urwarirwa. Yego Imana ikuyobore rero. Niyo mpamvu rero nani we nkubwira ngo umunwa wanjye ubuva kandi umunwa wanjye uhora urundya ururimi ruhara urundya buri munsi kereka Imana itampaye ikintu. Cyakoze nta kintu Imana impaye rwose mba natuje mba meze nk'akana k'imfubyi dore ko nanabaye imfubyi kenshi. Noneho rero icyo ngiye kubabwira muri aho bantu b'i Burundi murakomeye ndasuhuza abantu b'i Burundi. Za Bururi narahabaye, za Kibitoke narahabaye, za Makamba narahabaye, za Karuzi, komine Bugabira, komine Busiga, komine Ruyigi, komine Kiri, komine Kigina, komine Marangara, komine Musaga, komine Ngozi. Abo mwese ndabashuhuje. Ndahera rero ku bantu muzi ahantu bita mu Runyonza. Ndavuga mu Runyonza aho ni muri komine Kirundo. Hafi n'ikibuga cy'indege gihari nagiye kubona mbona hari ibyatsi bihari ariko ibyatsi nahabonye byaramo kabiri. Nahabonye pasiparume nimbivuga mu kirundi ndabivuga mu kirundi n'ikinyarwanda. Nahabonye pasiparume mpabona n'icanda. Icanda mu kirundi mu kinyarwanda n'ikimbazi. Icanda urarivuga uta ku bantu batarize ugashyira ahantu bakomeretse hagahita hagira gute huma. Ariko icanda ukuntu naribonye rifite amababi hamwe agiye ahishiye ahandi ari icyatsi kibisi ahandi ari umutuku ahandi ari umukara. Ariko ngiye kubona mbona abantu bari guturuka mu Ruhehe, abantu bari guturuka mu Runyonza, abantu bari guturuka aho bita mu Gihana bose bari kuza barwanira kwinjira muri rya canda. Bazimana ntese wa mana we kuzi ibyo kuzi neza ko igiye kunye inyeretse ibintu uba witeguye ko umuntu wanjye utangira kundya urajya ngo mbigenze bite. Imana yambwiye ati rero impamvu ndi kukwereka rera canda ndakubwira na pasiparume ndi kukubwira ibintu bibiri. Abantu bamwe
barashaka kurangirira muri gihonomi kuko riri acande rashaka kumara abantu benshi pare ya poro na pasiparume ati cyanda risobanuye iki ngewe imana narayibajije imana irambira ngo rero mwana wanje riri yacanda riri gutuma abantu benshi bashobora kuzapfa bafiriye muri riri acanda bibwira ko barimo bagira gute barimo bahunga inzara se intambara se inyota se ariko nareba nkitegereza nkabona mwicanda mwindane muri rya canda nkabona mwinkota iri mwikegetera rya canda hasi nge kubona mbona nabihishaga batangiye kujya hagaragara mbo ibyo birarangira umunsi wa kabiri ukurikiyeho ndota ndahantu bita ku ishyamba ruguru uri muzamuka ruguru uvuye muri Bujumbura rirari terera hejuru ishyamba ruguru hari ahantu hari ishyamba rihari rinini cyane rya leta ririmo ikaritusi nimvuga karitusi mu kinyarwanda barumva inturusu niyo mpamvu ngiye kubona mbona ibiti birebire n'ibigufi mbona urukero rumwe rurabikata nkabona ibiti biri kugwa ariko nabanje kubona ibiti bigwa ariko nareba nkabona sindi kubona ikintu kitema bya biti ngo bigwe nkabona sindi kubona umuntu ufite ishoka sindi kubona umuntu ufite umuhoro ariko nitegereze mbona urukero abantu bazi urukero mu Burundi babyita ngo ni urukero abantu bazi urukero mbona batangiye gukatira ha mbona urukero noneho ni uru rukero rukoreshwa na moteri mbona ruri hasi rimwe rwakatira ibiti hasi bikatwa noneho ndabaza ese wamana ko ndabe ibiti birimo bikatwa kandi nkabona hari gukatwa birebire n'ibigufi bishatse kuvuga iki Imana irambwira ngo ari abarebare n'abagufi bose bazareshya bazareshya ati naki irambwira ati hari kindi nkubwiye genda ubwira abarundi ko bose bazareshya ndatuza umunsi wa gatatu ukurikiyeho inyanana mu kinyarwanda zitwa nyirabarazana nimvuga inyanana ndi kugenda nkoresha ikirundi cyane kuko ahanini ubuhanuzi nibwo buri kureba ngiye kubona mbona inyanana mu kinyarwanda bisobanura nyirabarazana mbona inyanana ziri kugenda zinya kuri buri muntu wese zibataha amatotoro yewe ndabaza kuki mbonye inyanana ziri kunya ku bantu Imana irambwira ngo rero ati ibanza wimbaza gutyo banza urebe ahubwo inyuma y'uriya musozi ndebye inyuma y'umusozi nkuko nareba hari kuri convention ndebye nk'inyuma mbona harimo ikibaya ariko icyo kibaya mbona nyirabarazana ntabwo ziri kugira gute ntabwo ziri kuhagera ahubwo nkabona ari kuzigenda zikwepa zahazenguruka ahubwo abantu bose zibonyeho zigenda zimya ku bantu bose zibonye Mbazimana ntese ibi byo bisobanuye iki Imana yambwira ngo ni byose ikintu bisobanuye bivuze ko mu gihugu cy'u Burundi yaba umuhutu n'umututsi bose barangana kandi rurategereje ni rumwe ahubwo bagomba kugira gute bagomba guhinduka ntese ahantu bishatse bahinduke bate ngiye kubona mbona bamwe za nyirabarazana zanyagaho inyanana zirimo zibarinyaho nge kubona mbona utaroga araterekera utiba arica utica ni umutinganyi udatingana ni umunyamagambo mbese Imana imbwira ikintu gikomeye cyane irambwira ngo burya ngo agasoze karwaye n'akandi karaniha niko baca umugani mu kinyarwanda mwihangane nkunda gukoresha imigani banyamakuru kuko bavuga umunyarwanda ni wawuciye neza aravuga ngo umutima usobetse amaganya ntusobanura amagambo niyo mpamvu njye nkunda umugani cyane imigani nayo ibayemo kuko nyine urabizi warushe ntaruhuka hanyuma rero ngiye kubona mbona ibintu birakomerega ibyo nitaga urwenya mbona birakomeye hanyuma njye kubona mbona mu kwitegereza neza nimwe nitegereza neza mbona ijwi rirambwira ngo dongo ntureba mbona ahantu bita murutana maheruka nka nyuma y'imyaka itanu ishize kuko maheruka 2015 hari murutana nagiye kubona mbona hateye inkongi y'umuriro kandi inkongi y'umuriro nkabona iri gushya umurima ku wundi
ishyamba kurindi, ibishimbo kubindi, amasaka kuyandi, ibigori kubigori, ibyose birimo bishya. Noneho mbagira Imana nise wa mana we noneho. Ibi byo nda uyu munwa wangira bivuga ngo iki? Imana irambwira ati rero uyu munwa wawe ugende ubabwire ngo Abarundi bateye umugongo Imana bimika inda zabo bimika nabitwa ngo barasenga bamwe na bamwe bafata intama bazikubita ibitsi barazica tahubwo nkaho basenye igihugu cyabo baragiye baterera gati mu ryinyo bari amafiriti barahaze ati impamvu ubona kuri ati bira bigore bisobanura igihugu cy'u Burundi cyose gituriwe kuko kigiye guhura n'iki nakaga uwiteka Imana agiye kugisura bitegure rero Niba mbyibuka neza hari ku itariki ya 22 z'ukwezi kwa gatatu muri 90 muri 90 na kabiri ngira ngo nibwo papa yabasuye 93 abarundi n'ubundi ngo bari baranze kumvira Imana basigaye bita ibijumbago n'ingorane amatekego n'amabuye ya BBC imyumbati ngo niko ti rya konsiye mbese Imana irababwira ngo ntibazongera kurya ngo bahagukunde papa kihava rwahise rwambikana Perezida w'u Burundi dandaye yanyigishije mwaka wa mbere nibwo muri za 92 nibwo bamutoye yamazeho umwaka umwe bahise bamutsinda hehe ibururi ibyo ndabibonesha amaso yanjye ibyo mbabwira ni ibintu mbanzi nzi na mu mateka ho gakeya ntabwo nabyizeho cyane ariko ni dukeya nzi hanyuma barandurukanya kubaho papa araza na hano mu Rwanda akaga katugwirire mwarakabonye ariko sinavuga ko ari papa wa gateja ahubwo navuga ko wenda Satani nuko yari amaze kwareka mu bantu batangira kwibagirwa ikiremwa muntu batangira kwibagirwa ko banabyaranye hanyuma rero mbaza Imana rero none si ibindi bivuga ngo uko mbikubwiye niko bivuge ugende ubwire abantu ko bari amafriti menshi bahazi nabitwa ngo naba pastoro barariye barahaze amagi nkoko bamariye munda ntabwo bakibuka amasengesho y'iminsi ati reka nababwiza ukuri kandi uko niko mbabwiye niko nabihawe nababwiye ngo umunwa wanjye urava naje kuvira hano Kumanuro TV muvyumve neza kandi ntabwo naje gutwika ntabwo jewe ntwika ntabwo ndumuriro naje kubabwiza ukuri mukumve abapastoro bari mu Burundi amafriti muyagabanye rwose amafriti muyagabanye mwongera amasengesho murya amafriti make n'amagi makeye mwongera amasengesho Yesu nashima hanyuma ngiye kureba mbana neza ikintu cyanshekeje cyangwa se cyanambabaje uruhande rumwe nagiye kubona mbona urusengero rurubatse ariko urusengero rumaze kureba ndwitegereje mbona harimo abakristo batandukanye mbona mwa abadiyakoni mbona mwa abapastori hanyuma umva ikintu cyantunguye nagiye kubona mbona abasirikare ariko batari aba leta y'u Burundi nabonaga nk'aho Burundi bwatewe reka mbivuge gutyo nabonaga Burundi bwatewe ariko ngo abasirikare barinjira binjiye mu rusengero barabaza ngo pasteri ninde uri pasteri yihakana itorero wambaza ati kubera iki yaryihakanye 94 hari umukecuru twari duturanye aho hano mu Rwanda 94 umukecuru jenoside mbere yuko jenoside iba ndakeka hari ku itariki nke nko ku itariki imwe hanyuma umuntu umwe aratubwira ati nyamara mu Rwanda ibibazo byavutse intambara iri gututumba bo bavuga ngo ni intambara batavuga ko ari jenoside noneho umukecuru utamenye ndetse umukecuru yararyamye hasi abaterega agenda arwaye ndetse umukecuru nti tugasebe ntabwo uzahunga jyewe njya he ngo nabonye intambara y'59 ngo ntaho nzajya ngo banyice umugabo banyice abavandimwe ngo ntaho nzajya ngo bazansinde hano uzakashya kabaye uzakashya katubayeho ndabyibuka na jenoside yatangiye ku itariki 7 kugira ngo ngere Burundi nahageze mu kwezi kwa 5 ku itariki 6 urumva munga wa mukecuru namusanze mu bantu bakabiri ni nawe twakiriye mu Burundi bamahaye ikiringiti kandi yavuga ko arwaye ameze nabi ngo nahazajya bazamutsindiwe mu rugo ariko niwe muntu nasanze hehe mu nkambi umva rero nkubwira ibyo mu pasteri bamubajije ati siwe pasteri ati reka ati jyewe ndi umukristo nk'abo bose abadiyakoni bari bose bajya mu bakristo bamera bake nta wigeze agaragaza ngo ni umudiyakoni nta wigeze agaragara nka pasteri hanyuma umugabo umwe w'umusirikare yababwiye ngo yego mwihakanye itorero ati yewe
ati nubundi mwe mwaje guteka imitwa hano mu Burundi babasohora mu rusengero baranarutwika baze Imana ati birabivuze iki Imana irambwira ngo harimwe abapastoro bagiye mu Burundi kubwirizayo cyangwa se barimo babwiriza mu Burundi atari uko bakunza intama zabo ahubwo bakunze amaturo ndabivuga muri ubu buryo bakunze amaturo ntabwo bakunza abakristo nababwiye ngo umuntu wanjye urava ndaje mbibabwire neza ikintu bakunza amaturo icyabo no kubwiriza bagusha ku maturo ntabwo bashaka kugira gute ntabwo bashaka ku mbese kugarura intama aho zatannye reka barashaka amaturo nushaka kugenda ugwe mu byaha byinshi ubwo ngiye kubona mana ambwa ngo bira byose nibyo bigiye gutuma nsura Burundi ngiye kubona rero mbona mbona tugana ku musozo nagiye kubona mbona ingoma ebyiri bavuza gutya yeah abarundi ariko ngire ngo bona mu muco wabo ingoma ni ikintu gikomeye cyane uretse no mu Burundi gusa ahantu hose mu isi yose nutazi ikinyarwanda akabaza icyongereza cyangwa igifaransa cyangwa ikiratini cyangwa igiheburayo cyangwa ikigiriki cyangwa n'izindi ndimi kuri iyi si ntazi ingoma ni ikintu gikomeye cyane nese numva ko Dawidi Imana ibwira Dawidi ngo igiye kumukura ku ngoma byagenze gute yahise yumva ko ingoma ari iki no mari ingoma zino zisanzwe mu Burundi nyine ngo zisobanuye byinshi cyane mu muco wabo mu muco wabo ingoma mu Burundi isobanuye ibintu byinshi hari ingoma y'ubutegetsi hari ingoma y'ubwami hari ingoma y'abasenga imana zabo runaka hari ingoma cyane ngo nuko ntaraguha ubuhamya bw'ukuntu nabaye mu Burundi ariko nabikubwiyeho ariko naragendaga twarimo twihuta ahantu naraye buriya bagiraga ingoma ebyiri hamwe bari umwana w'umukobwa ndeba ntaraye ubwo buhamya ndumva bwarahise kuri iyi ntuza yawe donko ingoma ifite ibintu byinshi ivuze burya n'abarozi barazitwaza ariko baba bafite twa tundi dutoya bakaba bambaye ikintu bita urusato uraruzi ntabwo uramenya impamvu nuko we wavukiye muri firigo y'amata wavukiye muri firigo y'amata na yawuruti ntabwo uzi inzara icyo ari cyo bajya baca umugani mu kinyarwanda ngo aho mwagutare urukwavu rwisasira batanu uruhu rw'urukwavu rw'imbaragasa cyangwa se rw'imbaragasa mu kirundi barwita urusato rero urusato n'uruhu n'uruhu warundengane usanze ko ndi umunyarwanda n'umurundi umuntu umwe yigeze yabwira umwana we ati atamata ava ku kiti ava ku nka nako ngo ava ku igare nyine umuntu azi ko ari abantu benshi bazi ko bavukiye muri firigo z'amata batazi inzara icyo ari cyo twikomereza ugiye kubona ubona ingoma ebyiri ngiye kubona mbona ingoma ebyiri ariko maze kubona ingoma ebyiri mbona n'urusato urusato ubwo ni uruhu ubwo ni uruhu mu kirundi uruhu urusato n'imvugo urusato ni mu rwumvi rw'inka cyangwa urw'impene n'imvugo urusato ni mu rwumvi rw'ihene cyangwa urw'inka ihene mu kinyarwanda impene mu kirundi urusato rero nabonaga ari urw'indwe ingwe bugwe yamagurane ariko nareba nkabona hirya ya zangoma hari ikintu cyitwa iki urusato mu kinyarwanda ni uruhu ariko ubwo ruhu nkabona cyangwa se urusato nkabona ni urw'ingwe mbo ngiye kubona sinzi ni nk'uko washyira igikapu hano ukakigira nk'ingoma ngiye kubona mbona haje umuntu w'umugabo muremure afashe ingoma ngufiya ariko nini arayiteruye ayimeneho esanse arayitwika ingoma imwe
mwitonda abantu b'i Burundi ejo ndi ejo ndi nigeze nababwira ngo perezida arabura iminsi mikeya ntabwo azava ku butegetsi amahoro azava hapfuye babigira urwenya baranyandikiye bamwe baranuka koko baranyemeza nyuma y'iminsi icyumweru kimwe perezida nkuru nziza yahise apfa noneho abantutse batangira kunyandikira ngo ati sori ihangane twarahubutse nabihano ngiye kubasabira nkuko muri kubimbwira bo bambwiraga ko ngiye kubasabira ibihano nabihano ngiye kubasabira kuko iyo utazi yajya ntamenye yava hanyuma ngiye kubona mbona ingoma ingufiya iratwitswe ariko si ingufiya cyane iraringaniye mbona igize gute iratwitswe ariko ivu ryayo nabonaga ari umuntu w'umugabo yambaye ikanzu y'umweru ngiye kubona mbona ivu ryayo arariyoye arijyanye muri Tanganyika mbese nkumbara muri Tanganyika najyaga mpatembera nkumva hararyoshye hanyuma arariyora arijugunya muri Tanganyika amaze kurijugunyamwo aragaruka azana indi ngoma ya ngoma yindi isigaye ya ngoma isigaye ngiye kubona mbona azanye umuntu w'umusore nakwita nk'umusore ariko nabonaga nimvuga ubusore hari ubusore bwo kuba utarashaka ndabusobanura neza nabyo hari ubusore bwo kuba utarashaka ariko hari no kubura umusore kuba arageze gute warasore yari yambaye impeta ariko Imana inyereka yanyerekaga ko afite nk'abana nka babiri cyangwa batatu ngiye kubona mbona aramuteruye amuhagarika kuri ya ngoma ubwo rero uburyo Imana yamuhagaritse kuri ya ngoma ngewe nibareje Imana ndayibaza se wa mana we uyu muntu ahagaze kuri ingoma bishatse kuvuga iki Imana yarambwire ngo ugende ubabwire ko wabonye mpagarika umuntu ku ngoma gusa ubwo rero abarundi munkurikirana ingoma mwese ku muco wa Kirundi na Kinyarwanda ingoma tuzi kisobanuye rero mbabwire barundi barundi kazi nshuti z'u Burundi nukuri namwe barundi muri kunyumva bari mu bihugu bya Australia Amerika Asia ndetse ku isi yose hagiye hatandukanye nukuri nongeye kubasuhuza mbiha mbabwira ngo dusengere bene data bari mu Burundi tubasengere tubaheke wenda Imana hari icyo yakora ariko rero njya gusoza nabonye ingunguru zigera mu 56 z'amazi zimeneka muri Bujumbura hagati rwagati hafi na Presidence naho ngaho nshoreje Imana ibaho umugisha reka mbasengere izo bije bisobanuye iki izo ngunguru z'amazi zamenekaga izo ngoma zatwikwaga wa mwana nagarika bije bisobanuye iki kunumva harimo inshoberamahanga ukuntu kinshi cyane wende ijambo ry'Imana yaravuga ngo ntuzari icyongeraho cyangwa ugabanyaho ahubwo iby'ingoma iby'ingoma Imana yambwiye ngo uvuge ko wabonye magari ku muntu ku ngoma Epwe etre finish ingunguru zitembagara ziri mu amazi menshi Imana yambwiye ngo babwire ko wabonye ingunguru 50 na zose zitembagara kandi ziri mu amazi menshi kandi zari ziri hehe kuri presidansi i Burundi entere epwe finish nuko nabibwiwe ntacyo nakongeraho nta nicyo nagira gute nagabanyaho hanyuma rero kubankurikirana Burundi muri n'abanywanyi banjye murasa nkaho mwandeze ndabakunda cyane ni ya nimero yanjye ni 0798 463 958 cyangwa 0727 323 693 Imana ibampere umugisha mureke mbasengere rero nukuri umugabo uri Burundi apfumbata umugore we n'abana be ababwire ati muze twirumiranye hamwe dusengere igihugu cyacu cy'u Burundi ntimusenge amahara kubiri mwebwe ubwanyu mwipfumbatane nk'uko Esther yabwiye Mordekayi ngo fata abayuda bari Shushani mwirize iminsi itatu mutarya mutanywa nanjye n'abaja banjye turabigenza dutyo rero mupfumbatane muhoberane musenge Imana itabare igihugu cy'u Burundi mureke dusenge Imana data wa twese uri mu ijuru ijambo ryawe rihabwe icyubahiro icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru
akanya nkaka ngaka tukimara gutanga iyi message ugende urengera Burundi ubutabare kandi ubucire nzira abo guhisha ubahishe data uri mu gihugu cyo mwijuru harabona bonye data ngo bari mu nzu z'ibyatsi ziranzu z'ibyatsi hari byo zisobanuye ariko ntacyo nazivugaho cyane zirimo zisha hari byinshi zisobanuye nyakubaho Imana ishobora byose amabati nayo asobanuye iki ibyo asobanuye urabizi neza mana niba harabuzahishira mu mazu y'ibati uzabahishe niba harabuzahishira mu vumo uzabahishe harabuzahishira mu busabusa uzabahishe ariko data bazabone kugira neza kwawe ariko ndasenge igihugu cy'u Burundi ndagifashe mu mugongo n'ukuri nyifatiye mu mugongo ndagihetse ukomeze kukirengera kandi ugishyigikire komeza kubana nabo rero kandi ukomeze ubarengere mbisabye neza izina ryawe gera kubwa switse umwami wacu amen Imanuro TV ishakiro ry'amakuru yizewe